Waramutse ute, mukunzi wanjye? Nizere ko ijoro ritambutse waruguwe neza. Ese wagize inzozi nziza? Mperuka dusaba Rugira ngo ahuze imitima yacu, dusinzire ku mubiri ariko twibere kumwe mu nzozi. Bebe, nari ngukumbuye ku buryo amasaha menshi ashize tutari kumwe wasaga naho warungiye kure. Umutima urakomeza kumpatira kukwifuriza igitondo cyiza. Buri gihe umpora mu bitekerezo, be. Iyo ubyutse uba usa neza, mba numva nahora nkwirebera ibyo gusa. Intambara y'ubwiza ubanza ariwe wayitsinze, mbona ntawe musa. Nkundira ngo uhobere umare ibicuro binshura umubiri wose, nari nkumbuye kukuba iruhande. Reka umuyaga w'ibyishimo uwuhe mu mutima maze wumve utuje. Ugarutse mu maboko y'ugukunda, ukwifuriza kugubwa neza. Reka ubuki bw'urukundo butonyangire ku rurimi rw'umukunzi wanjye. Iyo ngusoma mpaga ibyiza, ngasurwa n'impuruza zikangura ibyiyumviro byanjye. Karibu umutoni wanjye utondeka inyuguti z'urukundo ukazishyira ku murongo. Kukureba byonyine bituma ibibazo bihungira kure kuko uri igisubizo. Uri isaro mpora nambaye ku gasusuruko. Iyo usinziriye mba mbona usa nk'akamarayika keza umutima wanjye. Babe, utaraza mu buzima bwanjye nari ijambo, ubugezemo twubaka interuro. Uri icyuzuzo cyeza umutima wanjye, undinda ibicumuro. Babe, niyo imvura yagwa ari mu gitondo, buri zuba rimurikira umubiri wanjye. Uri indirimbo ndirimba nkibyuka, nkirirwana akanyamuneza umunsi wose. Uri ihirwe, iyo ijwi ryawe rivugiye mu matwi yanjye bugicya, burinda bugoroba nkiyumvira iyo ndirimbo. Impumuro yawe niyo parufe nitera, aho unyuze hose bagahindukira. Ntiwibagirwe ko nguhoza ku mutima hoho ryanjye. Iyo ukibyuka utuma impumuro z'indabo zitama hose kuko uziyobora byihariye. Iteka nzahora iruhande rwawe kuko undinda amavunane. Ejo hashize ni urwibutso, ahazaza ni icyifuzo, ariko uyu munsi ni impano twagabiwe na Rugira. Mbona Rugira yarakuremye azindutse, ntawe uramucumuza ngo amutere umutima mubi, uri mwiza byihariye. Wirirwe neza kuko ngukunda, uri nk'isaha nambara ku kuboko kuko ni wowe unyibutsa gukora cyane, kandi ni nawe unyibutsa gutaha kare kuko mba ngukumbuye. Maze nuza kumva unkumbuye, witegereze ibiganza byawe, urebe hagati y'intoki zawe, iyo myanya usangamo niho izanjye zibera iyo turi kumwe. Njye nawe ni burundu nk'ingufuri n'urufunguzo. Nk'intama zakemuwe cyangwa intama zivuye kuhagirwa, niko umukunzi wanjye ameze mu bandi. Nzagukunda kugeza ku mwuka wa nyuma nzahumeka ngiye kuva muri ubu buzima. Babe, niba na nyuma y'ubuzima habayo urukundo, urwanjye ruzahora mu maboko yawe. Wirirwe neza, wowe undinda imyata ukantera umwete, ngukunda nta bunebwe.